Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Ubuntu n'amahoro bibane namwe aho muri hose. Dushimye data wa twese kuri uyu munsi aduhaye. Dushimye data wa twese ko atuboneye uburyo bwo kubaha ngo dushobore kumva ubutumwa bwiza umuntu wese uri kumva ndetse no kutubashisha gusobanukirwa ushobora kumva n'usobanukirwe bire yagiyegende tubwira ngo ufite amatwi niyumva icyo umwuka abwira amatorero birashoboka ko wakumva kandi ufite amatwi ariko ntiwumve icyo umwuka ashaka kukubwira icyo ni ikintu rero kidasanzwe cyangwa se gikomeye dukeneye guhishurirwa neza ibyo umwuka abwira amatorero cyangwa se icyo umwuka ambwira cyangwa se icyo umwuka kubwira ukuri kuri ngo ntabwo rwose ibi bintu byashoboka kumvuka byakumvikana Imana itadufashije ntabwo byashoboka rwose none Imana ishimwe kwidufasha ihora idufasha kugira ngo dusingire icyo ishaka kuvuga kubera ko nkuko twakomeje kubyiga uretse no kubona abantu dukurikije ibigaragara no kumva no kubona Kristo dukurikije ibigaragara nabwo ni nako kwa kundi Imana itubwiye tubyumva dukurikije umubiri mbese uzasanga ni ikibazo kimwe ni uruhererekane rw'ikibazo ni ikibazo cy'uruhererekane ku buryo uko nibeshya mu kubyumva uko nibeshya mu kubona Kristo nako nibeshya muko anganirije iyo Kristo tuvugishije iyo Imana ituvugishije iyo hari ukuntu nabyo tutabyumva nyine uko Imana iri gushaka kuvuga ahubwo tubyumva ukundi cyangwa mu bundi buryo iki rero ni ikintu kidasanzwe iki ni ikintu kidasanzwe byanga bikunda iki kizagira ingaruka rero nituza guhindurwa rwose tugatangira kureba ibintu mu buryo butandukanye n'uburyo twabibonaga mu buryo bw'umubiri bizatugirira umumaro ukomeye cyane yewe no mu buryo twumvamo Imana niwo ngo Imana izatuganiriza twumve so ndagusengeye ni ukuri nguhumuke amaso yawe abone n'ukuri usobanukirwe kandi wimuke uve kureba ibigaragara uje kubitagaragara icyo ni ikintu gikomeye cyane ndagira ngo muri uwo mujyo hari version shaka gusoma nasorezaho muri ubu buryo ivuga yitwa STRNGFL ni versi idasanzwe iravuga ngo noneho guhera icyo gihe mbese guhera igihe umusaraba wagaragariye Yesu agapfa akazuka abari bo bikomeza kubaho ku bwawo ubwo babe ku bwoba bapfiriye akanabazukira hatwerekango guhera icyo gihe
guhera icyo gihe nta muntu tukireba dukurikije umubiri. In fact nta kintu tugiha agaciro, ntabwo dutanga agaciro, nubwo nta tuza n'umunzani dukurikije umubiri. Hano akoresha flesh, ijambo flesh ni mu kinyarwanda babyita umutima wa kamere. Nabonye bagenda bagaruka ngo umutima wa kamere, umutima wa kamere, umutima wa kamere, bagashaka kuvuga flesh. Naho ndagira ngo urebe noneho ikimpamva ari ikintu cyiza cyane akizanye mbo undi mucyo kurushaho, ntabwo ari gusa ku mubiri nk'umubiri core body, umubiri ugaragara, ahubwo ashaka kuvuga ngo imirebere y'umubiri burya yitwa flesh, ni nk'umuntu waguye. Mbese reka nguhe urugero. Umunsi Adamu yakoze icyaha akagwa, yagiye kubona ngo atangira kubona, abona ko yambaye ubusa. Ibi bintu nkunda kubigarukaho kenshi ndi gutanga urugero, abona ko yambaye ubusa. Aha, uko kubona ko yambaye ubusa niko kurebera mu mubiri, ngira ngo icyo ngicyo cyumve. Uko kubona ko yambaye ubusa nicyo yise flesh. Ayisagwa mu isi, imirebere yirangiritse, numva ngo yangiritse muri sight, mu maso ye, uburyo abona ibintu yahise yangirika. Yarangiritse pe, yarangiritse ku buryo bukomeye cyane, nawe tekereza umuntu ngo ahise abona yambaye ubusa ahita yihuta arihisha. Uzi icyo kintu, icyo kintu nicyo ari kuvuga hano flesh. Burya ngiyitangiriro rya flesh. Flesh rero ni umutima wa kamere, ni umutima uhumye. Mu by'ukuri uba wibwira kureba ariko utareba. Uribuka umwanditsi umwe mu byahishwe aratubwira ngo wibwira kubona ariko mu by'ukuri uri impumyi. Ngo ngureho umuti wo gusiga ku maso, ungureho umuti wo gusiga ku maso. Icyo kintu cyitwa ungureho umuti wo gusiga ku maso ni ikintu kidasanzwe. Icyo kintu cyitwa ungureho umuti wo gusiga ku maso, ubwo kishatse kuvuga ngo Imana yirareba ikabona, wowe ntabwo uri kubona, ariko wowe wareba ukagira ngo urabona. Uri kubyumva ibyo? Noneho bivuze ngo kuki njye mbona ko mbona kandi Imana ikabona ntabona? Icyo kandi njye nkumva ndi kureba kandi ndi kubona ibintu neza, icyo nicyo bita imirebere y'umubiri. Nashaka ngo ufashe kuri ako kantu ukumve neza ko si umubiri, si fizike gusa kureba inyuma, urumva no kubona ibintu nabi ni uburyo bwo kureba mu buryo bw'umubiri. Habaho rero kureba mu buryo bw'umwuka, nabwo ni ukubona ibintu ko Imana ibibona burya. Ni impuza nyito, ni ukuvuga ngo ni igisobanuro ni kimwe. Kubona ibintu mu mubiri no kubona ibintu mu mwuka, kubona ibintu mu mwuka ni ukubibona uko Imana iri kubibona, ko Imana ni umwuka. Ubwo nicyo byabishaka kutwereka no kudufasha gusobanukirwa. So iyi version iravuga ngo ntitukireba rero duha agaciro ibintu dukurikije umubiri. Ndetse hari ahantu Pawulo yatwandikiye aravuga ngo nicyo gituma tutakiringira umubiri, ntitwiringira umubiri. We don't put our faith in the flesh. Ntabwo dufite kwizera kwacu mu mubiri, ntitugushyiramo mu mubiri. Mbese mu mubiri naho ni ukuvuga ngo umugabo arabona ko yambaye ubusa. Imana yiravuga iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Uri kubibona ibyo bintu. Si icyo kintu kiri gutuma ureba ko wambaye ubusa, iyo mirebere niyo iri kwitwa y'umubiri. Kuko nucu utaragwa kuki utabibonaga, wabonaga ibindi, wabonaga ubwiza. None ni iki kikubaho gituma uri kureba ibyo wambaye ubusa? Icyo kintu uri kucyumva, icyo rero nicyo ndi kwita kureba wambaye no kurebera mu mubiri, looking in the flesh. Urumva ni uburyo butari bwo kubonamo ibintu. Icyakora
buri tricky busa naho umuntu adapfa kumumenya ko ari ikibazo ko mu byukuri aba yumva bintu abifite neza mu biganza njyewe rwose ibi bintu ajya kubona inyuma akabona ko yibeshye. Iki rero nicyo kintu ndi kwereka ndi kubwira ariko tubwira ngo to see things in the flesh, kureba ibintu mu mubiri urebe. So nicyo gituma avuga ngo uhereye none turekeraho kubona abantu mu mubiri. Aha, kubera iki? Kuko twacunguwe, kuko twapfanye nawe tukazuka ngo dukize cya cyago cyaje ku muntu bice muri Adam. Ubwo dukije icyo cyaga katuzana muri Kristo, ntabwo twakomeza kureba nkuko Adam yarebaga yaguye. Ahubwo twareba nk'abantu bavanywe mu kugwa bacunguwe. Icyo ngira ngo cyumve. So kureba nk'abacunguwe no kureba nk'umuntu utaracungurwa ubundi ni ibintu bibiri bitandukanye. Reka nanga urundi rugero. Hari umuntu ushobora guca kwiga akiga ibintu by'abaganga, akiga agasobanukirwa ibintu byo kwa muganga, akaba asobanukiwe byimbitse, noneho ukaba nta gitekerezo ufite ku bintu by'abaganga, noneho bakabashyira imbere wenda hari ikibazo, iyi ndwara yitwa ngo iki cyangwa se yavurwa ite, ukabireba ukumva wowe ukureba nuko areba burya bari uburyo bubiri butandukanye. Ngira ngo icyura cyumvishe. So utangira kubona ibintu we bitandukanye, wabona ibitandukanye nawe, abona ibintu bitandukanye nawe. Kubera iki? Kuko harimo difference, harimo itandukanye. Umwe yaratojwe undi ntago yatojwe. Hano rero umuntu amaze kugwa hari uburyo bwo kubona busanzwe. Ubwo busanzwe rero nibwo Imana iri kuvuga ko ishaka kuducunguramo. Nibwo Paul ari kwensista avuga ngo ntabwo dukwiye kureba abantu dukurikije amasekuruza. Nubwo kera ariko twababonaga ubwo ari kuvuga ngo hari imirebere twagushijwemo n'ingaruka zo kugwa, ntabwo ari umugambi w'Imana uri kwibona. Ntabwo rero ubwo atari umugambi w'Imana kubona ko twambaye ubusa, kuba tukibona ko twambaye ubusa na nyuma yo gucungurwa n'ibyo mvuga toya, ibi bintu ni ikibazo. So uhereye none uri kubona none, uhereye none. Iri jambo uhereye none ari gushaka kuvuga ngo rwose ndabinginze ngo guhera aka kanya mwe kongera kureba mukurikije kwa kundi mwabibonaga ibisekuruza, kuko nicyo cyaha ni ukugwa abantu baguye. So kubw'ibyo nukomeza kureba gutyo biragaragara kutacungu, biragaragara ko Imana nacyo yakoze. Nese icyo Yesu yapfiriye ni iki? Icyaguhindutseho ni iki? Yesu umucyo wakujeho ni uwuhese? Impinduka yakujeho ni iyihese? Ibyo bintu byose biri ikimenyetso n'igihamya kikwereka ko ibyo bintu bidashoboka, yuko bihura no gucungurwa twacunguwe. Gucungurwa kwagombaga nyine gukura wa muntu muri kwa kureba nabi ko yambaye ubusa, ahubwo akaza kareba ko yambaye ubwiza bw'Imana. Urwo ni urugero. So niba tabona yambaye ubwiza bw'Imana ubwo abona ko yambaye ubusa, haracyari ikibazo. So Paul aravuga ngo nicyo gituma tudakwiye kureba, nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Nubwo ariko twatekerezaga Kristo ko noneho ntitukimutekereza dutyo, ubwo sinzi niba uri kubona neza shift rwose. Ninkomeza kuguma muri yami kwa kugwa kwa muntu wa mbere waguye akangirika mu mirebere, nanjye akaba aribwo nkomeza kubamo, nzaba nta kintu gucungurwa kwamfashije. Mbese gucungurwa nago kwahinduye uko mbona. Ibyo rero birimo ikibazo gikomeye cyane. Nk'uko kandi navuze Imana none nikuvugisha uraho uzumva ibindi, zavuga A wumve B, nikubwira nikuyobora ucaha ucahandi, cyangwa se nikuganiriza mu buryo bworoshye ntiwumve. Usanga amatwi yawe ntari kumva, usanga umutima wawe ntuhari, usange wibereye mu bindi bikugose bikuzengurutse. Uri kumva iki kintu? Aha aratubwira rero muri iyo version itubwira ngo nicyo gituma nta gaciro, ntabwo tugiha gaciro tureba ibintu dukurikije the flesh. Iryo jambo flesh niryo nashakaga ngo witeho. Flesh bishatse kuvuga umutima wa kamere cyangwa se kwa ya mirebere yaguye, the fallen mentality, fallen mindset, ya mirebere yaguye, ya mirebere yangiritse, kwa kwangirika kwa muntu mu mirebere akabona yambaye ubusa. Mbese ni nko kuvuga ngo none uhereye none uyu munsi ntidukwiye kwibona ko twambaye ubusa, dukwiye kubona ko twambaye Kristo. Ese niko tubibona? Aho rero ngo bitarakubaho ngo n'ibindi byose uzatangira kubibona nabi. Ngira ngo icyo kirumvikanye. Shalom, shalom. Kwaguteye kudukunda utarabona.
uduheshe ubuzima.